Nabashuje mwese bene data bakunzi bacu bakunzi ba PUREGOLD TV kandi bakunzi b'ijambo ry'umunsi. Uyu munsi kwa kabiri tariki ya 24 z'ukwa gatanu 2022 ni umunsi Imana yatwongereyeho twese kugira ngo twishime tunezerwe kandi tunayikorere, kuko Imana urya ishaka ko tuyikorera tugakora ibyiza bikayishimisha. Uyu munsi rero Imana yaduhaye ijambo ry'umunsi dusanga muri Yesaya ibice 41, turahera ku murongo wa 8 tugeze ku wa 13. Reka tubanze dusenga Imana tunayishimire. Mana data ishobora byose, turagushima ko wanye natwe mu ijoro ryatambutse ukaba udutangiza uyu munsi turi bazima. Turagushimye kubwa iri jambo ry'umunsi duhaye rigiye kutwubaka no kudufasha. Byose mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Bene data bakunzi bacu, reka turebere hamwe iri jambo. Iri jambo ni ijambo Uwiteka Imana ishobora byose yaganiriye na Yakobo umukozi wayo. Yamubwiye ati, Yakobo ninjye wagutoranije, uri inshuti yanjye. Uwiteka yakomeje kumubwira ati, ntugatinye, ninjye rwose waguhamagaye. Aramubwira ati, njyewe naraguhamagaye ngukura ku mpera z'isi no mu mfuruka zayo. Uwiteka arakomeza aramubwira ati, uri umugaragu wanjye, naragutoranije sinaguciye. Arakomeza aramubwira ati, Yakobo witinya, witinya kuko ndi kumwe nawe. Ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, niko gukiranuka kwanjye. Uwiteka yarakomeje aganiriza Yakobo ariwe Isirayeli, amuha amasezerano meza cyane. Amasezerano Imana yamuhaye uze kuza kuyasoma ku murongo wa 11 ariho muri Yesaya ibice 41. Aramubwira ati, Yakobo dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni bamwari. Abakurakariye bose igihe kizagera bakorwe n'isoni bamwari. Iryo ni ijambo Uwiteka yabwiye umukozi wayo Yakobo. Abagutonganyaga bazahinduka ubusa ndetse bazarimbuka. Aya ni amagambo akomeye cyane Uwiteka yivugiye abwira umukozi wayo Yakobo. Abakugisha impaka uzabashaka ubabure, nta muntu uzongera kukugisha impaka. Babandi bakugishaga impaka uzababura, ariko uzi kugira ngo ugire abantu bakugisha impaka buri gihe, ariko Imana ibakureho byose birangire, atuzabashaka ubabure. Bigomba kuba bari baramurembeje. Yakobo yari afite abantu bamugisha impaka bakomeye cyane, bikomeye byamubabazaga, ariko Imana aramubwira ati, abakugisha impaka uzabashaka ubabure, kandi abakurwanyaga bazahinduka ubusa babe nk'ibitambo. Ari amagambo ateye ubwoba kandi amasezerano meza cyane Yakobo yarahawe n'Imana ishobora byose, Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi. Ahangaha rero baraganiriye nanone, aramubwira ati, kuko jyewe Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo ubwire nti witinya. Imana ni igitangaza. Ese waruzi ko iri jambo ry'Imana ari ryawe uyu munsi wa none? Aya masezerano Imana yahaye Yakobo Isirayeli ni ayawe uyu munsi wa none. Uwiteka arakubwira ati, uri uwanjye, uri inshuti yanjye, naragutoranije. Ahari ntubizi, ariko uyu munsi ubimenye. Imana yaragutoranije kandi yaraguhamagaye, irakuzi, izi izina ryawe kandi iragukunda. Uko yabibwiye Yakobo niko nawe bikubwiye muri iki gitondo. Imana yaguhamagaye pe, kandi irakubwira iti, witinya, ndi kumwe nawe, nzabana nawe rwose, witinya, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Hari aho ugera ukiheba, ariko uyu munsi wa none menye ko iri jambo ari ryawe. Irakubwira iti, ntukihebe, nzajya ngukomeza mu gihe ufite intege nke, mu gihe ubuza abawe, mu gihe hari ikikubayeho, nzajya ngukomeza, ntabwo uzongera kunyeganyega. Ni koko nzajya ngutabara. Iri ni ijambo ry'Uwiteka. Imana yo yivugiye, burya birakoreka, kuko Imana si umwana w'umuntu ngo ibeshye.
Imana tugomba kuyizera rwose 100%, tukibezera ibyivuze. Imana izajya gutabara kandi Imana izajya gufasha nugera ahandi hakomeye iri kumwe nawe. Kandi yongera kukwibutsa ati wigira ubwoba, ntugatinye, iri kumwe nawe. Abashakashatsi ba Bibiliya batubwira yuko ijambo gutinya cyangwa ntugatinye ari ryo bita mu Cyongereza fear not cyangwa do not fear anything, ntugatinye, riboneka muri Bibiliya inshuro 365. 365 niho muri Bibiliya isomye usangamo iri jambo ryo kuvuga ngo ntugatinye. Muri Bibiliya yose riboneka inshuro nibura 365. Bishaka kuvuga ko umwana w'umuntu wowe nanjye turatinya cyane. Iyo ni umwuka turwana nawo buri munsi, kandi Imana nayo iravuga ati ntugatinye, ihora itubwira ati witinya, ntugatinye, ndi kumwe nawe. No kuvuga ngo duhora turwana n'uyu mwuka wo gutinya. Gutinya urupfu, gutinya intambara, gutinya inzara, gutinya agisida, gutinya ikibazo icyo ari cyo cyose, gutinya kuba wenyine, gutinya ubukene, gutinya uburwayi. Ari ibintu bidutinyisha. Buri munsi dufite ikintu cyiza kikadutinyisha, ariko Imana iravuga iti ntugatinye. Ntugatinye wowe mwene data, ntugatinye wowe muntu w'Imana, yarakuremye. Wigira ubwo, witinya uko bizagenda gute, ntugatinye ubukene, Imana irahari, izagufasha. Uyu munsi wa none iri jambo ni iryawe, nawe ntugatinye. Nagira ngo nkwibutse ko aya magambo twasomye twayakuye muri Yesaya ibice 41, uhere ku murongo wa 8 ukomeza ugeze kwa 13, urasangamo amasezerano yawe meza cyane agukomeza uyu munsi wa none. Imana ikomeze ikugirire neza. Ndakubwira ngo turi kumwe mu masengesho kandi Imana iragukunda, ntugatinye. Gusenga rero nibyo bituma tuvugana n'Imana, twegerana nayo, ikatubwira, ikakubwira ijambo nk'iri, ikaguha amasezerano. Nudasenga ntuzayumva, ariko jye nawe nidusenga tuzumva amasezerano y'Imana, tuzumva ikitubwira, kuko irakuzi, yaraguhamagaye, uri inshuti yayo, ikuzi mu izina nk'uko yari izi Yakobo, ari Isirayeli ahinduriye izina. Irakuzi, irakuremye, uri uw'agaciro gakomeye cyane. Wikumva ko aya magambo ari aya Yakobo gusa, ahubwo n'ayawe uyu munsi wa none. Yafate nk'amasezerano yawe, ntugatinye, ahubwo izere Imana. Iravuga iti nzagufata cyangwa ufashe mu kuboko kw'iburyo ngo ukomeze ngutabare. Imana iri kumwe nawe kandi uratabawe. Umunsi mwiza, tuzakomeza ubutaha. Wifurije umugisha w'Imana n'abawe bose. Mwaganiraga ijambo ry'umunsi hamwe na Josee. Bye bye. Ibihe byose ku murongo bikugoye, bikubona iri hafi, irakumva. Gusenga ni byiza, gusenga ni ingenzi ku mukristo, kuko bituma avugana n'Uwiteka, akamuganyira, akamutabaza muri byose, nawe akamubera ibyiringiro. Gusenga ni byiza, gusenga ni ingenzi ku mukristo, kuko bituma avugana n'Uwiteka, akamuganyira, akamutabaza muri byose, nawe akamubera